Ikaze muri Kigali Excellent Tourism and Hospitality Academy, ishuri ry'indashyirwa mu ruhando mpuzamahanga mu kugeza abana b'u Rwanda ku isoko ry'umurimo. Twigisha abanyeshuri amahoteli n'ubukerarugendo mu byiciro bitandukanye, abajya mu mwaka wa 4, uwa 5 n'uwa 6 muri Tourism na Food and Beverage Operations. Twakira kandi abiga ubutetsi mu gihe gito, amezi 3, 6 ndetse n'umwaka umwe. Twigisha abanyeshuri tugende ku nteganyanyigisho zemewe, dushyira imbaraga muri pratique, tukanabashakiraho bimenyereza umwuga cyangwa se stage biciye mu bufatanye bw'amahoteli ndetse n'ibigo by'ubukerarugendo dufitanye amasezerano. Dufite imikoranire na kaminuza zo mu Rwanda no hanze yarwo. Abanyeshuri bacu kandi tubaha amahugurwa atandukanye bafasha nka bartending, barista skills, digital tourism ndetse na tourism office based operations. Ukeneye kwiyandikisha cyangwa ibindi bisobanuro, Keti iherereye ku muhanda wa Rwandex ruguru gato y'Akagera hafi ya Toriye Dive, cyangwa ugahamagara telefone ubona kuri ekra yawe. Mubyeyi, urashaka ko umwana wawe yiga kandi agahuzwa n'isoko ry'umurimo cyangwa se akabona amahirwe yo gukomereza amasomo ku rwego mpuzamahanga, gana Keta tumufashe kugera ku nzozi ze. Amazina yanjye kwa Johnson Christian, abaniga mu mwaka wa 4 ariyo bita level 3 FBO, yiga ibijyanye no gutegura amafunguro no kwakira abashyitsi. Yego, igihembwe cya mbere twarangije cyagenze neza, twagize amanota meza, cyari igihembwe cyiza cyane. Twiteguye no gutangira iki gihembwe amahoro. Yego. Bwiza Oxane Christian, nkaba niga ikigo cya Tata, nkaba niga ibijyanye na hospitality. Niga level 4 FBO. Igihembwe cya mbere cyagenze neza, amasomo yari ameze neza, yagenze neza, n'amanota ari meza. Ibiruhuko byagenze neza, iminsi mikuru yagenze neza, Noheli yagenze neza, na bonane yari nziza. Amazina yanjye barita Karenzi Krista, niga muri level 5 tourism. Igihembwe cya mbere urumva waba ari kirekire, tuba twarahereye cyane cyane ku ma pratique kugira ngo bajye batwigisha ibijyanye cyane cyane na examen nationale, tugakora n'amatripu tugenda nyine tureba ibijyanye na tourism n'ibyo twigaho. Byari ibiruhuko by'umunezero, byari ibiruhuko byiza. Twarishimye, twahuye n'inshuti n'abavandimwe, mbese byari ibiruhuko byiza cyane pe. Ingamba ni intsinzi, nta yindi, ni ugutsinda no kwimakaza ikinyabupfura. Nacyo kituranga hano kuri iki kigo, nicyo kigenderaho. Nta kinyabupfura, mbese nta kintu waba ufite. Bisanzwe tuza dufite ingamba zo gutsinda no kubona amanota meza, yego, no gucira amanota meza. Twiteguye neza n'umwaka mwiza twatangiye. Ikiruhuko cyo cyagenze neza cyane cyane uko tuba dutangiye umwaka, tugiye mu gihembwe cya kabiri, ni kwiga cyane kugira ngo tuzakore nationale neza, bakatwongera bakadushyiramo n'amapratique kugira twiga turushijeho. Numvise, nakurikiye amakuru yayo, numva ni ikigo cyiza, nkajya numva Keta, nkumva icyo kigo Keta, nza gusacinga kuri Google, barakinyereka, mbona ari ikigo cyiza, bambara neza, mbese nari mfite n'inshuti zacishikariza kuhaza, nsanga koko ibyo bavuze ko ari ikigo cyiza n'impamo. Yego, badufata neza cyane, nta n'ahandi hantu nigeze kubisanga. Iki kigo ni cyiza cyane, niko
nabasha kukubwira. gifite ubuhe mwihariko kirusha ibindi? Umwihariko wacyo barigisha ku kigero kiri hejuru, hahandi ku buryo ushobora kuza byitwa ngo uri uwa nyuma, ariko bakakwigisha ku buryo utaha umeze neza cyane mu bijyanye n'imyitwarire myiza ndetse no mu masomo bisanzwe yakuzanye ahanini. Abarimu n'abayobozi batwitaho neza n'abanyeshuri baduha inyigisho nziza n'ubumenyi bwiza no kugira ikinyabupfura mu bantu n'uko twakora tugiye mu kazi. Kuko twiga ibijyanye n'imyuga, badufasha kugira ubumenyi twakora turi muri ako kazi. Biduha ubumenyi bukadufasha mu kazi tuzakora, zikaba rinadufasha mu kuduha stage tugakora tukimenyereza umwuga. KEPA ni ikigo cyiza, bigisha neza, batwitaho neza, batwigisha neza, cyane cyane ko dufite n'abandi barimu bo mu bindi bihugu, bumva n'ubumenyi buriyongera mu masomo yacu. Murakoze nabi. Ikintu nababwira ni kwiga bashyizeho umwete, cyane cyane natwe tugiye kuzakora icya leta kugira ngo tuzagire amanota meza duheshe n'ishema ikigo cya KEPA. Turagira ngo mutubwire igihembwe cya mbere cyagenze gute, cyagize iyi muri KEPA? Muri KEPA murakoze cyane. Igihembwe cya mbere cyagenze neza kubera yuko harimo gutegura abanyeshuri ari abaza gutangira mu mwuga w'amahoteli n'ubukerarugendo ari bwo bwa mbere, kubereka umwuga bahisemo uko umeze kugira ngo babanze bawumve, bakurikire ibintu bazi, bumva ukuntu bizagenda, ibyiza byabyo. Ikindi kandi harimo na gahunda yo traininga cyangwa se kwigisha abanyeshuri tugendeye ku nteganyanyigisho duhabwa n'ikigo cy'igihugu Rwanda TVET Board, kugira ngo nibura igihembwe cya mbere kirangire ibyo abanyeshuri bagomba kwiga babyize, ari ibijyanye na teori ari n'ibijyanye na pratique. Igihembwe cya mbere kandi rero ni naho tuba dukora planning, tukoruganiza uburyo abanyeshuri bacu baziga, uburyo tuzabajyana mu imenyerezamwuga. Ni nacyo gihe tubara tukavuga ngo imyanya dufite mu bafatanyabikorwa ni iyi, tugatangira kubitegura. Byagenze neza. Hanyuma by'umwihariko iki gihembwe cya kabiri gitangiwe, gahunda yacyo ni iyihe? Mwiteguye gute gukomeza gufatanya n'abo banyeshuri? Gahunda y'igihembwe cya kabiri rero nayo twatangiye, harimo ibikorwa byinshi byo gutegura abanyeshuri n'ubundi bijyanye n'amapuratike cyangwa se ibikorwa by'ibyo abanyeshuri baba barimo kwiga. Ibyo rero ni nabyo byongera bikabafasha neza ku isoko ry'umurimo, aho bakorera amastage menyerezamwuga, bigatuma badahinduka umutwaro ahubwo bahinduka igisubizo cy'aho bagiye gukorera. Byongera rero amahirwe ku isoko ry'umurimo, bihesha akazi abanyeshuri barangije mu myuga n'ubumenyingiro. Ikindi binabafasha igihe bagiye kwihangira imirimo, ko bahanga imirimo y'ibintu bazi bakoze. Iki gihembwe rero hazabamo no gutunganya, gutegura abanyeshuri bazakora ibizamini bya leta, cyane cyane yuko abanyeshuri biga amahoteli n'ubukerarugendo bakora ibizamini ngiro, bakanakora ibizamini bya teori. Ubwo rero harimo kubategura kugira ngo bazabitsinde nabyo neza. Harimo kandi na gahunda yo guhuza umubare w'abanyeshuri dufite n'imyanya dufite muri stage mu bafatanyabikorwa bacu, kugira ngo amasomo abanyeshuri biga ku ishuri bijye bijyana nyine n'imenyerezamwuga nk'uko byateganyijwe n'ikigo cy'igihugu Rwanda TVET Board. Hano mugira abanyeshuri biga mu gihe gito, short course, aho bimeze gute? Abo mufite ubu barangana iki? Biga mu bihe abiga mu gihe gito tugira porogaramu zo kwigisha abanyeshuri ibijyanye n'ubutetsi,
cyokora tugashyiraho na serivisi tukabigisha na bwa bumenyi bwo gutunganya amakawa n'ibyo kunywa. Turabafite rero bageze ku 126 bariga rero kuko amasomo yabo ahanini ni puratike. Nubwo teori nayo ari nziza ariko ahanini ni puratike. Tunashima rwose yuko abantu biga amasomo yandi atandukanye atari tekinike atabigisha ngo bamenye ikintu cyo gukora. Turabafite bagiye biga ibindi ariko bakavuga bati kwiga umwuga, kugira umwuga muri iyi minsi ni ikintu gikomeye, ni ikintu kigezweho gishobora gufasha umuntu uwo ari we wese kwihangira imirimo cyangwa se kujya ku isoko ry'umurimo vuba. Rero turimo turabategura nabo, ntabwo bigira rimwe kubera yuko hari icyiciro kiba cyaratangiye ku buryo ubu ngubu hari abo turimo gutegura kugira ngo muri iki cyumweru tugende tubajyana mu imenyerezamwuga aho bazakorera stage. Hakaba hari n'abandi barimo kwiga bagezemo hagati, hakaba hari n'abandi batangiye biga nyine ayo masomo y'igihe gitoya. Murumva ko bari mu byiciro bitandukanye, ariko kandi dushyiramo imbaraga zacu nyine zose kugira ngo be kuzahinduka umutwaro aho bagiye, ngo ari amahoteli azabakira, ari ibigo by'ubukerarugendo, ngo bazagereyo bahere kuri zeru babigisha kandi twari duhari. Mu mpera z'umwaka ushize mwakoze igikorwa cyo gufata abanyeshuri bize hano batarabona akazi mubahuza n'abafatanyabikorwa bashobora kubaha akazi. Kiriya gikorwa kubera iki mwagitekereje, mwitezemo uwuhe musaruro, kizagumaho? Murakoze cyane. Ubushize kiriya gikorwa twaragikoze, twagikoze ari inshuro ya mbere, ariko ubundi kiri muri gahunda ndende y'iri shuri. Iri shuri tujya kuritekereza, kuritangiza, twaravuze ngo iri shuri byanze bikunze tuzashyiramo imbaraga mu myigishirize ku buryo abanyeshuri bazajya bafite ubushobozi bwo gukora serivisi nziza, bwo gukora ibikorwa by'ibyo bize neza, ku buryo hazahinduka centre ya recruitment y'abakozi. Ni ibintu twatekereje rero kera, none twatangiye kubishyira mu bikorwa, aho tuzajya dutumira abantu abo ari bo bose bafite ikibazo cy'abakozi beza, bashobora gukora akazi neza, ibyo bize bakabishyira mu bikorwa. Twagikoze rero ejo bundi ku nshuro ya mbere kandi cyagenze neza kuko twari dufite imyanya y'akazi 67, abayobozi b'ibigo bitandukanye, amahoteli, ibigo by'ubukerarugendo baje hano, abanyeshuri nabo barangije kwiga, abadafite akazi bahurira hano nyine, ku buryo umunsi wose byari uguhuza abakozi n'abakoresha kandi byagenze neza. Imyanya y'akazi yarabonetse, iratangwa, tukaba ari ikintu rero twishimira kandi tuzakomeza gushyiramo imbaraga. Ntabwo cyaba rimwe kuko ni gahunda yacu igamije gutuma nta munyeshuri wacu urangiza kwiga ngo akore stage neza aho yakoreye bamushima, narangiza asubire mu rugo ubwo bumenyi bwiza, ubwo bushobozi afite ajye kuburyamisha. Murakoze cyane. Yego, murakoze cyane.